Turabaramukije abakunzi ba Kwizera Yesu TV. Turagira ngo dushimire Imana iduhaye umwanya kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Amazina nitwa Singira nkaho Boniface, ndi umuvuga butumwa bwiza, ndi umukristo mu itorero rya ADPR Pentecote mu Rwanda muri paruwasi yitwa Nyarugenge, nkaba ndi umukunzi wa Kwizera Yesu TV ndetse nkaba ndi inshuti y'umushumba Dr. Kanyabigega Silasi, mubyeyi wagize ishurirwa rikomeye kugira ngo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwamamare. Ndamushimiye rero ko yongeye kudufungurira uyu murongo kugira ngo abakunzi b'ijambo ry'Imana bari ku migabane yose itandukanye, by'umwihariko abari hano iwacu mu gihugu cy'u Rwanda, bagerweho n'ijambo ry'Imana. Duherutsane imbere y'ikamera turimo turaganira hejuru y'ijambo ryitwa gushima, tuvuga impamvu zitera gushima, tuvuga n'imbogamizi zituma abantu badashima. Nagarutse rero mu ijambo ry'Imana kugira ngo uyu munsi twongere tuganire. Ndagira umunyemerere dusoma amagambo turaza kwifashisha mu iri jambo ry'Imana tugiye kuganira. Turasoma mu gitabo cyitwa Itangiriro, ibice 41, murongo wa 37 n'uwa 38. Itangiriro, ibice 41, murongo wa 37 ndetse n'uwa 38. Reka dusome mu izina rya Yesu. Itangiriro 41, 37 na 38. Bibiliya iravuze ngo, iyo nama inezeza Farawo n'abagaragu be bose. Farawo abaza abagaragu be ati, tuzabona hehe umuntu umeze nk'uyu uri mu mwuka w'Imana? Turangiriza mu gitabo cy'umuhanuzi witwa Daniyeli, ice 5 murongo wa 14. Daniyeli 5:14 haravuze ngo, numvise bakuvuga ko umwuka w'Imana ari muri wowe, kandi ko umucyo no kwitegereza n'ubwenge bwiza bikubonekaho. Amen. Tugiye kuganira hejuru y'ijambo rivuga ngo kuba uwifuzwa, kuba ukenewe. Isi ya none ifite abantu ikeneye, ariko n'Imana ubwayo nayo ifite abantu ikeneye. Niba isi ifite abantu yifuza, ntabwo Imana ari ikeneye abantu babonetse gusa. Dufite abantu bameze nk'abihamagaye batahamagawe n'Imana. Iyo Imana yaguhamagaye iragushoboza, kandi ntiguhamagara itakubonamo umumaro. Ndagira ngo mbatangarize ko kugeza ubu ngubu dufite umubare w'abantu banini binaniwe, bumva kuba barinaniwe ari bo Imana ishaka. Oya, waracuruje ubunyobwa bukakunanira, ugatwara moto ikakunanira, ugacuruza amashashi bikakunanira, ugatwara imodoka bikakunanira, ugashaka urugo rukakunanira, ugayobora itorero rikakunanira, ugahabwa korari ikakunanira. Ntabwo uzashobora Bibiliya. Iyi ngiyi iraremereye kurenza umugore, iyi ngiyi irakomeye kurenza botique, iyi ngiyi irakomeye kurenza moto, iyi ngiyi irakomeye kurenza business. Ndagira ngo utangarize ko ntabwo Imana ikeneye abananiwe. Oya, oya, oya. Kuba uwifuzwa, ijambo ry'Imana dusomye mu gitabo cy'Itangiriro no muri Daniyeli, ndaza kuyahuza tuze gusenga Imana. Kugira ngo Imana ikwifuze gukenere, nuko ikubonamo umumaro mu bantu bayo yaremye mu gihe cya none ndetse no mu gihe kizaza. Ntabwo Imana idukoresha none gusa, oya, n'ahazaza naho idushakamo umusaruro ahazaza. Rero ndagira ngo utangarize ko niba mu buzima busanzwe, iyo tugiye gushaka abakozi bazadukorera, tukajya gushaka abagore tuzabana nabo, tukabyara abana kugira ngo bazaba bifuzwa, dufite kritike, dufite amahame tugenderaho. Niba nshaka umugore, nkavuga nshaka umugore ureshya atya, usa atya, wizaye amashuri, uvuka. None Imana nizatoragura amayibobo iyo ari yo yose ibonetse, iyo Imana ibona izagukoresha, hari ibyo ibanza kuguhereza ariko nawe ukabigiramo uruhare. Ndahera kuri Yosefu. Yosefu mwene Yakobo, mu bana 12 yavutse ari umwana wa 11, yangwa n'imiryango, icyo mukibuke. Agurishwa na bene se, ibyo mubyibuke. Bamuta mu rwobo, ibyo mubyibuke. Agera kwa Potifari, ibyo mubyibuke. Ava kwa Potifari, ibyo mubyibuke. Ajya no muri gereza, ibyo mubyibuke. Izo nzira zose Yosefu yanyuzemo, guhera mu muryango wa se akagera kwa Potifari, akava akajya muri gereza, izo nzira zose ntabwo Yosefu yigeze acumura ku Mana. Ariko wowe
korona iraza ikagucumuza, ibije byose byaza bikagucumuza, kandi ukumva wakorera Imana ntago bikunda. Nta ukorera abami babiri, hari muri yavuze ngo sinshaka gukorera abami babiri, ngo ni nko gukorera isi n'ijuru, ngo hari abakunda ubutunzi bwo mu isi ngo barangiza bakaburutisha ubw'ijuru. Ntibihura, ntibingana n'agaciro kabyo, ntaga ari kamwe. Yosefu niba yaranesheje kwa Potifari, wowe uneshwa, uneshwa ute? Hari utuntu twateye ubu ngubu, hariho n'ibintu byiza mu buryo bugaragara, bugaragarira amaso, hari ibintu byiza. Ariko byabaho, ndagira ngo mbatangarize mwa bakobwa mwe, mwa basore mwe, ibiri mu mazi byose si amafi, ntabwo ibyera byose ari amata. Murasabwa kuba amaso, ibintu byahinduye isura. Yosefu yaranesheje, natwe tuzanesha. Hari impamvu yamuteye kunesha, niyo nshaka kuza kukubwira. Daniyeli yaranesheje, hari impamvu zamuteye kunesha. Ndaza kukubwira Daniyeli kuva iwabo kugera i Babuloni, kubwira inzira yanyuzemo, aranesha. Ariko wowe ngo nubwo bemeze bitya ngo Imana ngo nayo ngo ibibibona ngo buriya ngo nayo, Imana yaduhaye imbaraga. Haleluya. Muri ibyo 88 yaravuze ngo numva Yesu anyemeza ngo kombuze imbaraga. Aravuga ngo njye musenga iteka ngo ntacyo nzamuburana. Yageze ku gitero cya kabiri aravuga ngo niwe ufite imbaraga ngo zihagije rwose. Imana ifite imbaraga zihagije rwose. Yaguha uri muri Amerika ntusambane, yaguha uri muri Kenya ntiwibe, yaguha uri mu Rwanda nturaguze. Imana ifite imbaraga zihagije rwose. Yaguha utarabyara, yaguha utarashaka, yaguha utaratangira gucuruza, yaguha. Imana ifite imbaraga zihagije rwose. Ariko kugira ngo umuntu wifuzwe, ndavuga ibintu bine cyangwa abantu bane Imana yifuza kuba yakoresha. Uwa mbere ni umuntu wuzuye umwuka wera. Uyu mwuka wera umwanditsi w'Ibyakozwe n'Intumwa igice cya mbere 8 yaravuze ngo icyakora ngo muzahabwa imbaraga umwuka wera nabamanukira. Aravuga ngo kandi muzaba abagabo. Ndashimira Imana, iyo duhawe imbaraga yitwa umwuka wera tuba abagabo bo guhagarara ku byo twemeye tukabihamya. Ukaba umugabo imbere y'umugore utari uwawe ukavuga ngo hoya sindi umugabo wawe. Ukaba umugore imbere y'umugabo utari uwawe ukavuga ngo hoya sindi umugore wawe. Ukaba umugabo imbere y'amafaranga atari ayo ukavuga ngo hoya aya sinayakoreye. Ukaba umugabo imbere ya sepasi ugiye gufata pasiporo ukavuga amazina yawe. Si abantu bagiye bagenda bafite amazina atari ayabo, agahindura amazina y'umugabo, agahindura amazina y'umugore, agahindura amazina y'umwana, agahindura amazina y'umurenge, agahindura amazina y'akarere. Nta mwuka wera. Iyo ufite umwuka wera, muri ibyo yaravuze ngo uwo mwuka wera azadufasha. Haleluya. Ni umufasha twahawe. Imana ikeneye ku mwanya wa mbere umuntu ikeneye gukoresha ni umuntu ufite imbaraga yitwa umwuka wera. Bibiliya yatubwiye mu itangiriro ngo Farawo abaza abagaragu be ngo tuzabona hehe, tuzakura he umuntu umeze nk'uyu urimo umwuka w'Imana. Barahari bafite umwuka w'Imana. Ntituraza kuba nka Eliya wagiye munsi y'igiti wa mugore amaze kumukanga Yezebeli, ngo ageze munsi y'igiti aravuga ngo barashize ngo ninjye usigaye njyenyine. Beneda, nubwo kuri kamera hari kuza habeskoro ariko hariho n'abantu bazima. Izi kamera turi kuzaho zirimo bamwishakira ndamo, zirimo abantu bafite ibintu bitandukanye. Ariko nubwo byamera bityo, ni ukuri hariho n'abantu Imana yamaze gutoranya ireba bavuga, ikavuga ngo nibavuga ubutumwa bwanjye bwa mama, bafite umwuka w'Imana. Farawo avuga aya magambo hari habaye iki? Byari bigenze bite? Ni ku nzozi yari amaze kurota, abura umuntu wazisobanura. Ariko ngo abagaragu be harimo umwe wigeze gufunganywa na Yosefu, abwira umwami ngo hari icyo nibutse. Mwuka wera w'Imana azajya atuma bakwibagiwe bakwibuka. Aravuga ngo hari umwana twari dufunganye ajya asobanura inzozi. Ndashimira Imana ko dufite abantu basobanura ibyananiranye. Abo barahari ni abantu bafite umwuka w'Imana. Siko bagiye gukura Yosefu muri gereza, nasomye igitabo cy'Itangiriro mu bice 40 ngo bagiye kumukura muri gereza yavuze amagambo yantangaje. Reka iyi mirongo nyisome kugira ngo wenda hari kuko abantu bose ntago turi abasomyi, hari ubwo dusoma ibintu tukagira ngo abantu bose barabisomye. Ariko ndagira ngo mbabwire ko Yosefu hari amagambo yavuze meza cyane yankozeho. Turasoma igice cya 40 mu gitabo cy'Itangiriro, igice cya 41 umurongo wa 14 haravuga ngo maze Farawo
ahamagaza Yosefu. Maze Farao ahamagaza Yosefu, bamuhubura mu nzu y'imbohe, ariyogoshesha, yambara indi myenda, yinjira aho Farao ari. Ndagira ngo mbaze ku myogoshere yawe no ku myambarire yawe. Ibi bintu bifite icyo bivuze. Niba Yosefu waramufashe bakamuhubura mu nzu y'imbohe, bakamwogoshesha, bakamwambika indi myenda, byari bivuze iki? Akiri muri gereza yari afite umusatsi wamwereyeho. Akiri muri gereza yari afite imyenda mibi. Ariko abonye agiye kuva muri gereza, aravuga ngo bigomba guhinduka. Dufite abantu bafite ibitekerezo bishaje byakavukire byakarande. Dufite abantu bafite imyambaro bambitswe na basekuruza baraguza baterekera. Ariko umaze kumenya ko uhamagawe ibwami, icya mbere ukora ni ukwiyogoshesha intekerezo zishaje. Dufite abantu bari mu murimo ariko bafite inyogosho mbi. Dufite abantu bari mu murimo ariko bafite imyambarire mibi. Umuntu akaririmba yambaye nk'amaraya, kabwiriza yambaye nk'amayibobo, kabwiriza yambaye nk'ibandi. Ntago bikunda, ntibyemera. Abakorera Imana bafite umwuka wera bagira uko biyogoshesha, bagira uko bajya muri salo bakisukisha, bagira imyenda bambara, bagira amajipo, bagira amapataro, bagira ibintu bibaranga. Wambara ute? Wisukisha ute? Wiyogoshesha ute? Inzara zawe uzisiga ute? Uzitereka ute? Ni umurimbo, nibyo, ariko se ubikora ute? Uburyo ubikora bigaragaza niba uri umuntu wifuzwa mu gihe cyawe. Imana ikeneye umuntu wa mbere ufite umwuka wera. Uyu ni Yosefu. Daniyeli ntabwo naza kubona umwanya ngo muvuge ndamukunda. Muzi ageze i Babuloni mu gice cya mbere umurongo w'8, muzi bazanye inyama, muzi bazanye vino, muzi abikubise amaso, muzi umwuka wera amuhishuriye ko babinyujije imbere y'ibigirwamana ngo agambirira mu mutima. Aravuga ngo ntabwo nziyanduza. Ariko abantu barimo bariyanduza kubije by'imyambaro bakiyanduza, kubije byo kurya bakiyanduza, kubije byo kunywa bakiyanduza, kubije byo kubyina bakiyanduza, kubije by'umuziki ndagira ngo utangarize ko ugomba kugira itandukaniro n'abandi ku buryo umuntu ukurebye amenya uwuriwe. Ariko Daniyeli amaze kugambirira yahisemo amazi n'ibishyimbo, anywa amazi arya n'ibishyimbo, uruhu rwe poye, umubiri we uba mwiza. Kubera iki? Yahisemo. Iyo uhisemo ikintu cyiza, Imana iguhagararaho. Bize amashuri y'ibwami, nta mwanya nkunze kuyadetaya. Gihe kiragera barima barakomera, ariko baza guhabwa kondisiyo yo gusenga Imana itari yo mu ijuru, ngo barabyanga bajya mu kibaya cya Dura, aho sinza kuhatinda. Bategekwa kubararira ibigirwamana, aho sinza kuhatinda. Ariko ndaza gutinda ahantu umwami ngo yabonye ikiganza cyandika ku rusika, mene mene tekero farisiri. Aya magambo atuma abantu bacikamo igikuba, ngo babona nta wundi wayasobanura, ngo bikako hari umuhungu. Baramuhamagaye. Ahageze niryo jambo twasomye 5:14, umwami aramubwira ngo numvise bakuvuga. Muri Amerika barakuvuga iki? Dubai barakuvuga iki? Australia barakuvuga iki? Mu Bubiligi barakuvuga iki? Canada barakuvuga iki? Muri Afrika barakuvuga iki? Mu Rwanda barakuvuga iki? Baramubwira ngo, umwami aramubwira ngo, ni we Daniyeli, numvise bakuvuga kumwuka w'Imana aba muri wowe. Uwo ni umuntu wa mbere Imana ikeneye, ni umunyamwuka. Simutindaho, kuko no mu kazi k'abanyamwuka bakagiye kuboneka. Kuko nanjye numva ibyo ari byo byose, nshobora kuzaba umukoresha. Nimba umukoresha, nzatanga akazi, abanyamwuka nzakabaha, kandi ndabazi, kandi ndabamenya. Barahari washyira muri kampani ntibakwibe, barahari washyira mu mafaranga ntibayatware, barahari washyira mu ishuri ntibangize abana, barahari washyira mu itorero bakayobora, barahari washyira muri korali bakaririmba. Abanyamwuka, uwo ni umuntu wa mbere Imana ikeneye. Umuntu wa kabiri Imana ikeneye ni umunyamasengesho, gusenga. Yakobo yaranditse 5:16, aravuga mwaturane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe. Aravuga gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi. Iyo asenganye umwete, iri jambo ryitwa umwete abantu bararibuze. Bafite umwete kuri YouTube, bafite umwete kuri WhatsApp, bafite umwete kuri Instagram, bafite umwete kuri Facebook, bafite umwete mu business, ariko umwete wo gusenga ntawo. Nutagira umwete wo gusenga uzasengera. Niko numvise bavuga bamwe, yudasenze urasinda, yudasenze kandi ubusinzi si inzoga, n'iyi si yagusindisha ubwayo. Ufata umwanya wo gusenga. Bagabo, musengera abagore banyu. Bagore, musengera abagabo banyu. Babyeyi, musengera abana banyu. Bakoresha, musengera abakozi banyu. Bakozi, musengera abakoresha banyu. Buri wese afite umutwaro wo gusenga. Umuntu wa kabiri Imana ikeneye ni umunyamasengesho. Nta mwanya nkunze kuvuga umukobwa witwa Esteri. Esteri
ukobwa yarasenze sengera ubwoko bwabo arabwira umwambari bigunira mufata iminsi itatu musenge ariko abantu nibagisenga kwezi kurashira udasenze umwaka urashira udasenze urarya udasenze uraryama udasenze urafata urugendo udasenze urabyara udasenze urashaka udasenze mon cher uzabaho ute ntago bikunda uzapfa nabi kubera ko gusenga n'ubuzima hari n'indirimbo twajyaga turirimba kera hacu tugikizwa ngo dugusenga nibwo buzima ngo gusenga ni imibereho urabyumva ute ha kandi bakarimba ngo nzacuruza gusenga ngo nunguke kunyurwa izo nitwaziririmba kubera ko harimo abantu benshi batabyumva batanabyemera ariko gusenga n'ubuzima gusenga ni imibereho Imana ishimwe umuntu wa gatatu Imana ikeneye ni umunyamasezerano amasezerano Imana ikeneye gukoresha abantu yabwiye kwizakoresha Imana ikeneye gushyingira abantu yabwiye kwizashyingira Imana ikeneye gutanga akazi ku bantu yabwiye kwizaha akazi Imana ikeneye gutanga amazi ku bantu yabwiye kwizaha amazi ndagira ngo utangarize ko abantu Imana igukenera n'abantu Imana yavuganye nabo ariko uzi kuba mw'uyu mujyi cyangwa ukaba mw'uwo mujyi urimo utaravuganye n'Imana uzananirwa uzatega indege uzagaruka wagiye Imana itavuze urwo rugurimo urimo Imana itaravuze abo bantu uri kubyara uri kubabyara Imana itaravuze ayo mashuri uri kwiga uri kuyiga Imana itaravuze ibyinshi ubikoresha amarangamutima yawe nubikoresha amarangamutima yawe bizanga bizakunanira ariko umwana Imana yavuze ntanywa inzoga ntanywa itabi ntasambana ntananirana umuntu Imana yavuzeho ntagajya apfa gufuko yiboneye impamvu uri kubona byanze wiciriye inzira Imana itweze Imana itubabarire Imana itugirire neza uru rugo niba rushingiye ku masezerano Imana akaba ariyo akubwiye ngo nzakubakira hakiya Mungu nukuri ndi imbere y'Imana urugo rwawe ruzakomera niba uri kubyara Imana yavuze ngo nzabarera nukuri ku Imana baziga bazarangiza bazashyingirwa uzambara ingofero uzambikwa ikamba n'abana bapfa kuba ari abana bavuye ku Mana ariko kubera ko abantu ni forode mugore ufite si uwawe akazi ufite warakibye modo kugenda mu warayigamba ndagira ngo utangarize ayo masezerano ufite urebe niba ariyo birebe kuri ibyo 15 yaravuze ngo uko Imana yatanga amasezerano aravuga ngo isi nubwo yavaho n'ijuru rikavaho aravuga ngo uwizera azabona ayo masezerano ntago dutewe ubwoba n'imyaka oya amasezerano ntago Imana ifite ubwoba bwo kumaza imyaka ngo 20 rekada kwa Sara se no kwa Abrahamu basubijwe bageze kuri ingahe wowe hagarara guma ku isezerano hari korari nkunda yitwa Sharomo baravuze ngo guma ku isezerano wahawe n'Imana gumaho haba kucyo aravuga ngo nzahagarara ku munara tegereze ndindire numva iki Imana yavuze tugane ku musozo umuntu wa kane Imana ikeneye Imana ishaka ni umunyabwenge muri Daniyeli twabisomye kansubiremo kare akantu ka nyuma muri Daniyeli kamfashije cyane 14 5:14 numvise bakuvuga ku mwuka w'Imana ari muri wowe kandi ku mucyo no kwitegereza n'ubwenge bwiza ha ubwenge bwiza bivuga ngo hahe n'ubwenge bubi ucakura ubumayibobo ububandi ubweskoro ubuteka mutwe ubwenge bwiza Imana ishimwe umwanditsi yanditse neza aramubwira ngo ubwenge bwiza bukubonekaho Imana ikeneye umuntu ufite ubwenge nabagabo ushaka ntuba wifuza umugore utagira ubwenge nabagore iyo mushaka ntuba mukeneye abagabo batagira ubwenge nababyeyi iyo mubyara ntuba mushaka kubyara abana batagira ubwenge umuntu wese mu buzima bwe amenye ko Imana yifuza abanyabwenge Salomo agonza kumutindaho Salomo yari afite ubwenge bw'Imana muri rubanza yaciye ntagonza kuwatinda uyu muhungu yaciye urubanza arucana ubwenge kwaba maraya babiri bari bafite abana babiri umwe aryamira uwo arapfa ariko uyu muhungu aza nk'umunyabwenge urubanza araruca ariko nagira ngo utangarize niba Salomo yaracira urubanza we wacuruwe urwo abana bawe bakurwakunani urwo umugore rwawe rwakunani urwo itororo rwakunani urwa business rwakunani urubanza rwakunani kubera kutagira ubwenge Imana ikeneye abantu bafite ubwenge iyo ni umuntu wa kane Imana ikeneye tuvuze umunyamwuka tuvuga nyuma y'amasezerano umunyamasengesho n'umunyabwenge ndagira ngo utangarize ko mwibyikira uko ari bine ushaka icyo waba uhagazemo kuko Imana ntizagukoresha itakubona muri ibi bine mwibyikira bine niba utari umunyamwuka uri umunyamasengesho niba utari umunyamasengesho umunyamasezerano
niba utari umunyamasezerano umunyabwenge ntago uzabura na hamwe Imana izagutabarira mwahangaha. Ndagira ngo dufate umwanya dusenge tubwire Imana ngo Mana dukeneye kuba bifuzwa muri Afrika kandi sikeneye abantu pe isikeneye abantu nanjye ubwanjye hari abo nkeneye nanjye ubwanjye hari abo nifuza n'izi kamera mubona badushyira imbere hari abantu zikeneye bavuga ibikwiye kujyahuka ku buryo bireba kavuga ngo ibintu nari nkwiye kubireba nari nkwiye kubyumva kubera urwinshi bwazo nazo urajya ugasanga link zabaye nyinshi eh izaba mana isinejuru Imana idutabare Imana itugirire neza hakenewe abantu bari mu mwuka w'Imana reka dusenge turashimira by'umwihariko mushumba wacu wadutegurira umwanya turashimira by'umwihariko abakurikirana Kwizera Yesu TV mukurikira ibiganiro comment zanyu like zanyu share zanyu turabikeneye kugira ngo tuboneke ibyo dukora mu bihereza agaciro mureke dusenge Mana turagushimye izina ryawe ryubahwe Yohana yaravuze ngo uri Alfa na Omega tangiriro ni herezo aravaho nta wakubanjirije nta nuzaguheruka iki kiganiro turagushimiye ko imeye ko kinyuraho uzacyumva wese azamenye ko Imana ikeneye abantu kandi n'abantu bakeneye abandi ariko buri wese amenye neza niba ari mu bakenewe mu iki gihe urakoze kumvishe gusenga urakoze kutugiriye neza imbaraga z'Imana kugirwa neza na Kristo bitwomeho none niteka ryose mu izina rya Yesu amen shalom shalom.